Mwiraneza wakunze televiziyo Rwanda twinjiye mu mwanya w'incamake y'amakuru mu turimo kubategurira aza kuza kubageraho ku buryo burambuye ku masaha ya nimugoroba muri kumwe nanjye wabyeje Jeannette ariko uyu munsi ntabwo ndi njyenyine ndi kumwe n'abashyitsi reka mbareke babibwire banabagezeho incamake twabateguriye nitwa Niyonkuru Benetti nkaba ndi umunyeshuri wiga Groupe Scolaire Saint Domingo Savio nkaba naje kuvuga amakuru y'uyu munsi Niriwe neza nanye nkaba nitwa Umirirwa Princesse kaba tuje kubavugira amakuru mu Kinyarwanda Tariki ya 20 Ugushyingo buri mwaka isi yose yizihiza umunsi mpuzamahanga w'abana Mu Rwanda uyu munsi wizirijwe mu turere twose tw'igihugu aho ababyeyi abana abayobozi n'abandi baturage bahuriye hamwe ngo bungurane ibitekerezo ku nsanganyamatsiko igira iti ejo ni nge insanganyamatsiko ikaba igamije kwibutsa abana ko ejo hazaza hari mu biganza byabo kandi ko ari wa maboko y'u Rwanda bityo bakaba bagomba kubaho ubuzima bwabo bafite intego bakirinda ibishobora kubangiriza ubuzima uyu munsi mpuzamahanga w'abana u Rwanda ruwizije mu gihe cy'ubukangurambaga bugamije gukangurira urubyiruko n'abana kwirinda inzoga n'ibindi bisindisha byose bibangiriza ubuzima ku nsanganyamatsiko igira iti inzoga siza bato Naha rero dusoreje aya makuru mu buryo bw'inshamake mbashimire cyane kuba mwadukurikiye ariko nanashimira abashyitsi twari kumwe bayatugejejeho nkuko mubibonye natwe dushobora kuba abanyamakuru beza icyo dukeneye nuko mudushyigikira ejo ninge ejo ninge